umva ukuri. Icyakora kora komeretse. Kuki wikunda? Mateyo 7:12. Nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose, abari byo mubagirira namwe, kuko yari yo mategeko n'ibyahanuwe. Uyu murongo urakubwira ngo gukorera abandi ibyo ushaka ko bagukorera nawe. Ubuse hari umuntu utafite ubwenge uyobewe ibyo ashaka? Urwayo wifuza ko bagusura, uyu basura. Ushonje ushaka ko bakugaburira, ni kubigenza abandi nzara yabateye. Umva ukuri, abukorera baraguhemba. Igitangaje watanu uhemba bagukoreye. Kuki wikunda? Kwa muganga wifuza ko bakwakira neza, kandi nawe uri muganga weho ntiwakira abarwayi neza. Kuki wikunda? Gusa ari umwana wawe, ari nyoko wagiye kuvuza, wakumva bagufata nabi? Kuki wikunda? Jya ugirira abandi ibyo ushaka ko bakugirira. Barakurenganya ukababara, ariko kandi wataha ntubikuremo isomo, nawe ukarenganya abandi. Kubwiza ukuri, kuki wikunda? Usambanya abagore b'abandi, wabenye ko uwawe yasambanye ugafuha ukarakara cyane. Kuki wikunda? Ntibakoze nk'ibyo wakoze? Wigize shuga dadi, urenganya udukobwa tw'abandi, kandi aho abawe warabakingiraniye mu gipangu. Kuki wikunda? Wabagirira nk'ibyo wifuza ko abandi bakugirira? Reka nkubwize ukuri kandi wumve ukuri. Iyo bwije uteze imodoka, ndavuga izitagisi, havugwa wifuza ko bagutendeka, babigukorera ukishima. Ejo bwakwirira kuri mugenzi wawe bakamugutendekeraho, ukarakara ukarwana, akaba aribwo wibuka ko polisi yabibuzanije. Kuki wikunda? Umva ukuri. Mateyo 7:12. Uyu murongo muwige neza. Nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose, abari byo mubagirira namwe, kuko ayo niyo mategeko n'ibyahanuwe. Umva ukuri. Kuki wikunda?